Ibi biribwa bitatu ntibikabure iwawe. Ibi biribwa biragufasha kurwanya ibinya byo mu maguru kandi ndabizi koko ari indwara izengereza abantu benshi. Icya mbere ni ibiribwa bikungahaye kuri vitamine C aho dusangamo indimu, amaronji n'ibindi bisa nkabyo. Icya kabiri na antioxida aho dusangamo imunkeri, imineke n'ibinyomoro. Icya gatatu ni vitamine K aho dusanga muri dodo, epinari n'isombe. Nyamuneka ibi byose bizagufasha kukurinda kwangirika imitsi, kukurinda gutuma imitsi isaza no gutuma amaraso atembera neza. Gerageza rero ubikoreshe kandi wibuka no gukora siporo igihe wicaye, uzamure amaguru byibuze ku buryo usanga ayegeye hejuru kurenza uko uba wicaye. Kora subscribe rero dukomeze twibanire twubake umuryango mugari warengera ubuzima, turwane ku buzima, twite ku buzima aho buri wese aba akeneye kurengera ubuzima bwe.